Huku nijafa. Mwingie. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Ewe data we, data we, ubundi iterambere ni ryiza pe. Umuntu wese yishimira iterambere. Dore noneho nka kundi usanga muri yikundanira n'undi, akavuga ati: "Chéri, uzanjyane Dubayi." Agusohokana rero. Utarajyana muri Dubayi bumva yuko nta kintu yakoze. Cyane rwose, avuga ati: "Wanjye rwose." Uriya nta rukundo afite. Ni sa kintu. Umuntu utanjyana Dubayi. Umuntu utantembereza. Ariko Dubayi bakurikirayo iki? Bakurikirayo ubundi mbere na mbere uriya mucanga. Uriya mucanga wa hariya. Ariko nanone na za ndogobe bagenderaho. Cyane. Aravuga ati: "Sha chéri, tutagiye duhetse njye Ifoto nawe." ya hariya hantu utayipositinze ngo ntabibone. Ariko ukibaza mu Rwanda ko dufite ibindi bintu byiza nyaburanga, Kubera ko hari iki? ibirunga, ko hari imisozi n'ibindi. Kubera iki? Harabura iki ngo tugire natwe nka Dubayi, ahantu hameze nka kuriya? Cyane. One, umucanga urahari. Igisenyi. Ku mazi. Turawufite. Kujya tugafata umucanga wa hariya, Noneho haba hasigaye tukawupakira, tukazana muke, tukavanga. N'uwacu hano ku Gisenyi. Hano ku Gisenyi. Dufata ingorofani esheshatu za Dubayi. Tuba tuzivanga n'eshatu kuri icyo kigereranyo zina. Cyane. Tukawucana, tukawucana, tukawucana. Ntabwo wawucagura ngo uvuge ngo uyu nguyu ni Reka reka. uwahanahana. Umucanga tujya twagize gute? Twawubonye. Urahari. Igisigaye Turibaza ngo indogobe zizava he? Twifitiye inka zacu nyarwanda. Rwose. Gutereka ikimasa hariya. Ko dufite ibimasa bigenda bihinga. Kandi babyicayeho. Cyane. Kuki badafata inka ngo bazishyire hariya ku Gisenyi? None abantu bajya bazigendaho. Kandi ku bushobozi bwabo uko bungana, bagashyiramo n'ihene. Cyane. Ushoboye kwishyura amafaranga runaka akagenda ku ihene. Ariko ubwo VIP ni ukugenda ku nka. Cyane. Ikimasa akuze kubona nk'umuntu nka Knowless ca Yicaye ku rumasa sha. Ku rumasa sha, arimo Yarubyimbye. rumuzengurutsa, we na Kareba bifataniye ku rutugu. Bameze neza. Bazenguruka. Rwose. Baryoshye. Ibi bitari ubushobozi bw'umuntu. Uyu ubona jese ntore ku rusekurume. Reba sha ndimbati ku ihene. Agenda bazenguruka hariya avuga ati, Gake, gake. "Nagiye kurya ubuzima." Bari Urumva ku ko mazi. byagenda kose sha, ba bazungu bavuga ngo bajya ngo mu birunga honyine. Wonyine ngo Yajyaza aciye ku mucanga. Akabanza akavuga ati: "Nanjye ngomba kurya ubuzima hano." Kandi buri kujya bacukura kujya azajya hamanuka hakanazamuka. Nyine, Nka kuriya hakoze nyine Dubai hameze. Nk'uko ubona n'amadodani. Cyangwa za dodani. Cyane. Ku buryo tuvuga tuti turinjiriza mu bwiza nyaburanga ubu n'ubu, Ariko ariko na Gisenyi twinjize. Nako yabaye Dubai, na Dubai nako yacu. Dubayi yacu mu Rwanda. Twinjize. Cyane. Si ibintu byiza? Pe. Ni agatekerezo kacu bwite. Bwite rwose. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.